byose nari mbibabwiye rero ko ngiye guhita ngaruka ngarukanye n'umutumirwa wundi uyu mugabo akora ibintu bidasanzwe reka mvuge ko bidasanzwe ubundi reka tangira twibwira Banyita Nsabimana Emmanuel Nsabimana Emmanuel Nsabimana Emmanuel ni muntu kibundi Nsabimana Emmanuel ni umuvuzi ariko uvuzi bwanjye bwitwa uvuzi bw'umuco nkankorera kwa Mutangana ubuvuzi bw'umuco nkabantuye ku Ruyenzi nkabantuye ho bita ku Karengo ubuvuzi bw'umuco ubwo abanze tubwirwa ubuvuzi bw'umuco wacu baravuraga ntabwo bitandukaniye he se nabiri abavuga ubuvuzi bwa gihanga cyangwa ubupfumu muri make muri systeme y'ubuvuzi gakondo ariko ubwanjye bwitwa uvuzi bw'umuco muvuzi bw'umuco rero ibyo nkora ni ubuvuzi nkura ku babyeyi banjye nkaba rero mu bwovuzi bwanjye nigishamo n'indangaco ziranga umuntu mwiza w'imbere kuko umuntu mwiza w'inyuma we yamaze kwangirika mwiza w'inyuma yamaze kwangirika uburi kwigisha umuntu mwiza w'imbere dusobanurire rero ibyo bintu ukuntu bikora umuntu mwiza w'imbere hari indangaco zigomba kumuranga ya mbere n'urukundo muri urwo rukundo rero indangaciro ya mbere hari imfashanyigisho zisa nkaho arenye ya mbere ni gushyira imbere Imana mu byo ukora ugashyira imbere Imana mu bintu byose ukora kuko niba uri umucuruzi Imana niza n'abakiriya ugashyira imbere kubana neza n'abantu yuko zikiguteranya n'abantu nurinde uva ku isi utabonye ingaruka ingaruka zitakugaruka zigaruka abana bawe imfashanyigisho ya gatatu ni ukumvira wakuyobora niba uyobora abandi neza ukayobora abandi neza niba uyoborwa nawe ukayoborwa neza kandi ukumvira wakuyobora indagaciro muri iyo mfashanyigisho ya kane ni ukwihanira kureka gukurarira ugacumura avuga ugacumura rero iyo umaze kumva ko ibyo mvuga ari byiza nawe utangiye kubyigisha abandi kuko abagira n'uwigisha abandi bakagupinga uzabajyane gakeye uzwi ko nawe wagamo wapinga kwigisha n'ugozaho abagira inama abandi se twungukira he tuba turi kubaka itaje idasaza mu buryo bw'umwuka kuko buri wese Imana izamubaza impano y'icyo yayikoresheje iyo ni imfashanyigisho ya mbere iri mu rukundo imfashanyigisho ya kabiri mu rukundo ni ukwihangana niba ufite impano yo kwihangana ukanihanganisha abandi ukasura abantu niba ugomba kubafasha muri ibihe nk'ibi ngira urabona ko abantu benshi barababaye abantu bari muri guma mu rugo ariko aho mu kazi bakorera ugasanga nta kintu bakora nta amafaranga babona ariko ukabihanganisha imfashanyigisho ya gatatu ni uguca bugufiya ukabasha guca bugufiya wumva abakuyobora wumva ibyo bavuga ariko niba uri intwari yo kuba nawe wagira abandi inama wenda hari amakosa bakoze kwanza ukajyana wa muntu mu ibanga kwanza ukamuha umwanya wihariye kumutega amatwi kuko abantu benshi ntabwo batanga umwanya wo kubanza kumva umuntu nagira ngo utubwire sasa ukuntu wari usigaje zingahe nifasha njye nigisha indangaciro 20 ntabwo zose 20 twagenda tuzigarukaho kuko tuba turi kurebana n'iminota nagira ngo utubwire ubwo buvuzi ukuntu uvura umuntu uramuganiriza gusa nk'uko uri kudusobanurira cyangwa ufite imiti umuha uramukanda bigenda gute ikiba kibanje ni ukubanza kukuganiriza indangagaciro kugira ngo ubanze uzimenye kuko ibintu byose biri gupfira mu ndangagaciro ubundi nkagira imiti ya kinyarwanda ariko mvura umuntu ari uko nabanje kumenya niba yarisuzumisha izo ndwara arwaye n'imiti ya kizungu byarananiranye noneho nkabona gukoresha imiti yanjye hari ibintu ukora nabonye byo kubaza umuntu nimero ya telefone hanyuma ukamubwira details z'ukateye biriya bintu bikora gute uko mbikora ni impano ukundi karagiteri z'abantu zose ndazise ni imana yamaye ufite impano yo kumenya karagiteri z'abantu bose tuzisangiye twese izo karagiteri twese iyo mico mvuga turayihuje shobora no kwivuga nihuse cyane kugira ngo buri muntu wese ataza kumfata nk'umutekamutwe kuko muri karagiteri nyobo nigishamo izo ndangagaciro mfitemo abantu bazi gupinga mfitemo n'abantu bajya impaka batajya kwizima rugero nk'ubu ngubu karera yanga umuntu umutesha umutwe akuntu umugira kuri mubyo avuga kandi akaba ari inyangamugayo karera umuntu ubibwiwe n'iki kugira ngo umenye ni impano talent imana yamaye karera yanga umuntu umutesha umutwe akuntu umugira kuri mubyo avuga kandi akaba ari inyangamugayo harantu benshi yagiye abana n'abasana kuri bagira ubu byamaze kumutera kutongera kwizera umuntu wese wonyenga mwiza mwimariremo ariko ndamubwiza ukuri umuntu abumwe gatukisha bose n'agabo n'ubusa ari abagome agomba kubaka ukuri muri we niba kukuri abaza gukurikira tuzaba turi benshi abubaka umunara w'ibinyoma uzahirima mu maso yareba ndamubwiza ukuri uwo ni karera nsobanuye hanyuma se ni ukuvuga umuntu akubwira izina rye ugahita ushobora kumpa izina ryawe nkamenya icyo risobanuye ariko ngendera mu ngombajwi
ikindi ushobora kuba ama numero ya telefone ari nkamenya icyo iyo numero ya telefone yawe nkamenya icyo nkamenya imico yawe kisobanura ariko ndashaka kubivuga mu byo nihuse byangana bataza kumfata nk'umuteka mutwe uko navuze ko muri karagite nigisha ama bapinga n'abatajya bava kwizima bajya nimaka urugero ngiye gutangira kuri karinga uko n'imico y'umuntu itangirira yanga umuntu umutesha umutwe akuntu mugira kuri mu byavuga kandi agakunda amakuru niba uri umunyamakuru gomba gushaka ibadge igaragaza ku munyamakuru niba utanga inkuru isa nkaho wowe ubwa utari umunyamakuru ushobora no kujya mu rukiko ukabihanirwa nduvuga ngo karindwi ubwiyo karindwi umuntu ufite karindwi ni gutya bameze nuko ateye umunani yanga umuntu umutesha igiye ku mugira kandi isabanye nayo ikiga kunda kuba hano izaga kunda n'isuku niba akunda isuku nigisha isuku uretse gatoya ndagira tugende gahoro kugira ngo abadukurikiye babisobanukirwe neza yego uvuze ngo umuntu akubwira izina rye ugahita umenya karakteri ze yego cyangwa umuntu akakubwira nimero za telefone ye ugahita umenya karakteri ze yego ni gusigutyo eh waro dusobanuriye karera ndagira ngo udusobanurire wenda kwizera oya nibo hereza nimero za telefone kugira ngo mbanze kubivuga mu bwo buryo uba telefone mbabwire mbabwire imico yawe umunyuze muri zone numero zabo reka nyemanze nguhi yanjye reka ima numero yawe 0 7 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
ukanga umuntu kubangamira ukunda guhora utuje kandi ugakunda makuru ubwo ikarita y'ubunyamakuru nzi kuyifite umunani ukuntu umugiraga undi samwanye nayice kandi ugakunda kubantu yezu ugakunda n'isuku ugomba kugira nawe kuba ukundisha abantu isuku noneho karindwi nari nyisubiyemo nanone kuko niyo minomero wamaye ukuntu umugiraga undi samwanye nayice ugakunda amakuru kabiri ukuntu umuntu kwihangana nawe ukuntu umuntu wiyemera rimwugira urukundo ugishyira imbere Imana kandi ubane neza n'abantu bose kandi wumvire abakuyobora wihanire no kureka gukorera ugacumura murakoze hari umuntu unyoreje nimero 078 078 11 94 274 karindwi yango umuntu umubangamira akunda umuntu ugira gahunda kandi akunda karindwi yango umuntu umubangamira akunda gutuza ariko akunda makuru nawe niba akunda makuru ajye ayumva neza ariko yirinde kujya gutanga makuru cyeka niba afite ubunya ari umunyamakuru birashoboka cyangwa ari umuyobozi birashoboka cyangwa ari umunyemano mwanje birashoboka noneho umunana kuntu umugira gahunda isabanye nayo cyeka akunda ku bantu heza agakunda n'isuku nakundisha abantu isuku rimwe agira urukundo ajye ashyira imbere Imana mu byo akora niba ari umucuruzi ashyira imbere Imana Imana n'izana bakiriya kandi kiri cyakabera abantu neza n'abantu kuko nakwiye kimutanya n'abantu nazenda va ku isitonye ingaruka ngihanga kwezi kaguka abana be ashyire n'imbere kumvira abamuyobora niba ayobora abandi neza abayobore neza niba ayobora abandi nabinga kwezi zamugaruka noneho icyenda yango umuntu umutesha umutwe akumugira kuri mubyo avuga kana ko ari inyangamugayo ndamubwiza ukurera abantu babanye nabasanga nakuri bagira byamuteye kutongera kwizera umuntu wese abonye nka mwiza yamwimariremo ariko umuntu amwanga tukisha bose naga nose ari abagome agomba kuba ku munara w'ukuri abo ku munara w'ubinyoma uzahirima mu maso ya reba nagira ukuri rero nawe ashyire ukuri imbere yere gusa nkaho muri we agende niyo ko ase nkaho abaye muri babandi batagira ukuri noneho kabira kunda umuntu umwihanganira nakuri umuntu wishyira hejuru noneho karingo akunda umuntu utamubangamira akunda guhora tuje kandi akunda amakuru gataratu ni umunyembaraga ni umunyamugisha ifitemo impano yo kugira abantu inama iyo mpano rero Imana yamuhaye niyo kugira abantu inama kugira ngo abashyikirize Yesu bakundishe Yesu kandi kiri cya kabiri ni umuntu upinga uyu nguyu ndi kuvugisha ni n'umuntu utajya uva ku izima rero ikibimutera shitani ahaguruka ubuzima bwe bwo kuza kurwanya amahirwe n'umugisha we nabe hafi yo gusenga kugira ngo atwike asengera abantu cyangwa agira abantu inama hari abantu bari kugenda banyohereza nimero ndagira ngo ugerageze tujye tubisamarizinga kuko n'amasaha aba ari kugenda yego 0782 0782 75 46 13 uyu wameze gute ngendera ku mibare nahubutse kuko shetani kishinzwe no kugira ngo umuntu ahubuke umuntu asigara munyega avuga ati uyu muntu ni umutekamutwe
karindwi niho dutangira imico yacu niho duhuje twese yanga umuntu umubangamira akunda gora tuje akunda makuru umunana kuntu mugira gahunda isabanye nayiki agakunda no kuba hano izagakunda n'isuku niba adakoresha izina ry'uko ryagombye ariko ari mwikose noneho gatana kundi banga nakuri umuntu waga n'ikintu gacyumve hanze kana wabarirwa musabye imbazi utamusabye imbazi murabana bisanzwe ariko ubusanzwe y'umubaba usabye imbazi birashira nakunde mugenze nuko amukunda akandi ababarire uko ko warira yo ubabariro ubaka ibyo bikarangira noneho gataratu nawe numunyemano numunyembaraga ashwa kugira abana inama ikindagirwa n'imyuka mibi numuntu ugimaka numuntu utagiva kwizima nasenge kugyango ajye twika maze ubundi abantu sengera abana gire n'abana inama imana izaye muhembere noneho gatatu nakunda umuntu uvuga ibye abantu bose bumva akunda umuntu umujyana mwibanga akamwereka makosa ye bakiyunga bikarangira mbese umuntu uvugira haramwanga uyu niko ateye zero karindwi umunani mirongo itanu na gatanu cumi na rimwe gatandatu bo zero karindwi yanga umuntu umubangamira akunda guhora tuje akunda amakuru ubwo nashaka ikarita y'abanyamakuru umunani akuntu umugira gahunda isabanye nayo kigatanu akunda ibanga nawe ajya arigira rimwe agira urukundo ashyira imbere imana abane neza n'abantu kandi yumvira abamuyobora yihanire no kureka gatandatu agendwaho arahubuka aho ashobora kuhubuka bitewe n'imyuka mibi ajya abanza atekeze mu byo agiye kuvuga no mu byo agiye kubwira abandi yirinde kujya impaka yirinde no kutava kwizima abanza avuga ati niba naniwe kamanze mu mwanya mbanze wo kuruhuka n'umunyamugisha n'umunyamahirwe uyu nguyu ashobora gusengera abantu bagakira zeru karindwi umunani ibiri mirongo ine n'umunani tanu gatatu makunya na kabiri karindwi yanga umuntu umubangamira akunda guhora tuje umunani akuntu umugira gahunda isabanye nayo icyo akunda guhora tuje kandi iki cya kabiri akunda kuba ahantu heza n'iyigisha abantu isuku kandi nawe agira isuku noneho kandi n'ababari wamusabye imbabazi nababarire najya ababara azajya yubaka ibyo yubatse birangire natabare n'azababarirwa ari mu gitabo cy'urupfu nasabwe kwivanisha mu gitabo cy'urupfu maze ubundi ababarire maze ubundi bigende neza buhoke umunani akuntu umugira gahunda isabanye nayo icyo akunda kuba ahantu heza n'iyigisha isuku gatanu akunda ibanga najya arigira nawe gatatu akunda umuntu uca bugufiya nakuntu umuntu uvuga ibye mu karubanda kuntu umuntu ubanza akamwigisha akamuha umwanya bakaganira ibye mu ibanga akamwumvisha ibyo yakoze amakosa nakuntu umuntu uvugira akabira kuntu umuntu umwihanganisha akanihanganisha abandi ajya agenda asura abantu mu rusenge kwa muganga kandi niba ari icyo afite agira icyo akorera abandi mu bihe nk'ibi ngibi murakoze umuntu wa nyuma tugiye gusorezaho abantu bari kunyoreza ubutumwa bari kunyoreza nimero zabo ari benshi ariko turasoza ubahereza nimero zawe kugira ngo nabo bazajye bakwihamagara cyangwa bajye bazikohereza ubundi ubibasobanurire reka dusoreze kuri uyu muntu umwe ubundi uhita ubaha nimero zawe ni zeru karindwi iminani ibiri zeru karindwi iminani ibiri mirongo itanu n'umunani mirongo itanu zeru kane uyu nguyu afite nimero nziza cyane yanga umuntu umubangamira akunda guhora atuje akunda amakuru akuntu umugira gahunda isabanye nayica akunda kuba ahantu heza akunda isuku nayitoze n'abandi gatanu akunda ibanga nawe agira ibanga yese ari kwigisha yo kwishahaza umunyabimba aramubwira ati ese wanyije se amukiza amaze kumukiza aramubwira ati nusohoka ntubivuge ahubwo ugende ubibwire abatambyi utange ituro ry'ishimwe asohotse arabivuga bivuga turacyafite abanyabimba bakomotse ku munyabimba ngo bavuga ariko bakavuga abandi twigishe ibanga uko turi kurura kuri yesu noneho gatanu akunda ibanga kane ababari wamusabye imbabazi ni ngombwa kubabarira utamusabye imbabazi kugira ngo ave mu gitoki cy'urupfu ajye mu gitoki cy'ubugingo kandi akunde mugenzi nk'uko yikunda iyi niyo nomero ye turi gusoza rero abandi agiye kubaha nimero ye murajya mumwoherereza nimero zanyu ubundi ababwire cyangwa aze no kubabwira aho mwajya mumusanga ni ubuhe butumwa ufitiye abanyarwanda cyangwa ubutumwa mfitiye abanyarwanda ni uko ibintu byose bipfira mu ndangagaciro iyo abantu benshi batamenye indangagaciro zibagize nk'ubu tugizwe n'imibare iyi mibare rero utazi niyo nshinzwe kwigisha nkakwigisha izi ndangagaciro zikugize noneho ukamenya uko witwara kandi igihe utazi izi ndangagaciro gira amatsiko yo kubanza kuzimenya njyewe nkorera kwa mutangana ikigo cyanjye bakita ubuvuzi bw'umuco izi ndangagaciro ziri ku cyapa cyanjye ndabyigisha ku munsi kandi ibintu nigisha imana izabimembera kuko icyo nzi icyo ukoze byose uzi ko uri shuwa mu byo uvuga mbivuga ndishuwa kandi nzi ko ari imana yamashye nimero yanjye ni zeru karindwi umunani nanga umuntu umubangamira nkunda ikintu kinyuze mu cy'umunani nkunda umugira gahunda isabanye nayice noneho gatanu nkunda ibanga noneho icyenda nkunda umuntu ugira ukuri mu byo avuga noneho umunani nkunda ugira gahunda rimwe ngira urukundo nshyira imbere imana noneho gatatu nkunda umuntu utavugira aho nkunda umuntu ujyana mu ibanga akampa umwanya akanyeka amakosa nakoze icyenda nkunda umuntu ugira ukuri mu byo avuga
niyo numero yanjye. Ni 078 59 8 10 39 nizo ngizo. Yego. Uko baraza kukubereza numero zabo cyangwa baza guhamagara ubundi ubagezeho ku rugo buvuzi bw'umuco. Reka bashimire cyane mwese abo twabanye muri Amamara Showtime. Nakagaruka reka nshimire cyane Konis. Kodis mwana kari kinyobwa cyiza nyaboneka ushobora kugenda ukagifata ubundi weekend yawe ikarushaho kumera neza. Mwakoze cyane mwese yitwa Iva Etier Amamara Showtime naho ku wa gatandatu w'igitaha. Ciao ciao.